kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Nimuhumure bana b'Imana kubura maso duhure n'Imana muri amasomo kwa kabiri w'icyumweru cya 12 mu byumweru bisanzwe tariki 6 Nyakanga 2021. Isomo rya mbere niyo mu gitabo cy'intangiriro umutwe 32 umurongo 23 kugeza kwa 32. Iryo joro Yakobo ahaguruka n'abagore be uko ari babiri n'abaja be uko ari babiri, yasiga abana be 11. Nuko yambuka umugezi wa Yaboki, arambutsa bose, yambutsa n'ibyo yari atunze byose. Yakobo asigaraho wenyine. Haza umugabo akirana nawe kugeza mu museke. Abonye ko adashoboye gutsinda Yakobo, amukora ku mutsi wo kunyonga y'itako igihe bari hasi ku butaka. Itako rirakuka, rikuka bagikirana. Wa mugabo aramubwira ati, ndekura ngende, dore umuseke urakebye. Yakobo ati, sinkurekura utampaye umugisha. Undi aramusubiza ati, witwa nde? Ati, nitwa Yakobo. Undi ati, ntibazongera kukwita Yakobo, ahubwo Israheli, kuko wakiranye n'Imana n'abantu ugatsinda. Yakobo aramubwira ati, ndakwinginze mbishuriye izina ryawe. Undi ati, izina ryanjye urarimbariza iki? Nuko amuha umugisha awumuhera aho ngaho. Aho hantu Yakobo ahita Panueli, bisobanura ngo mu maso y'Imana. Agira ati, kuko nahaboneye Imana mu maso nkarenga nkabaho. Izuba ryarashe arenga Panueli agenda acumbagurika itako. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 17. Nyagasani igihe kizaza maze tubone ikuzo ryawe. Uhoraho ndenganura bari wuncira urubanza, ijisho ryawe ribe aho kuri guherereye. Wasuzumye umutima wanjye, ungenzura nijoro ndetse urangerageza, ntiwagira ikibunsangana. Ururimi rwanjye narurinze gucumura, nakomeje kunyura mu nzira wategetse, mpamya intambwe mu mayira yawe, ibirenge byanjye ntibyadandabirana. Garagaza impuhwe zawe sahebushe, wowe ukiza abiringira ububasha bwawe, bagahanuka batyo abahagurukiye kukurwanya. Nyagasani igihe kizaza maze tubone ikuzo ryawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 9 umurongo 32 kugeza ku 38. Muri icyo gihe bazanira Yesu umuntu wahanzweho na roho mbi yamuteraga kuba ikiragi. Roho mbi imaze kwirukanwa, icyo kiragi kiravuga. Rubanda baratangara bati, nta bintu nk'ibi bigeze biboneka muri Isiraheli. Abafarizeyo baravuga bati, sekibi umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Yesu yazengurukaga imigi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo, akwiza inkuru nziza y'ingoma, anakokiza ikita indwara n'ubumuga bwose. Abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa bati, imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya. Nimusabe rero nyir'imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, nidukomere ku Mana nibwo tuzakomera. Hari igisakuzo mu Kinyarwanda bajya basakuza bati, ngo sakwe sakwe soma, nararanye n'inyamaswa mbura amajanja. Bagasubiza bati, imbaraga sa. Abandi bakagira imvugo igira iti, usigarana n'imbwa ikagusiga imbaraga sa. Ariko wasigarana n'umugabo cyangwa wasigarana n'Imana ikagusiga umugisha. Rero bavandimwe, tugendeye kuri amasomo y'uyu munsi, turazirikana ku nshinga yo gusigara. Reste. Usigarana nande? Atari ugusigana n'ibisiga bya gusiga usakabaka, cyangwa izo mbwa wasigarana nazo zikagusiga imbaraga sa, ahubwo ni ugusigarana n'Imana. Reste avec Dieu. Rero bavandimwe, nitwe intego yo gusigarana n'Imana uyu munsi, turasarura byinshi. Umusaruro harimo n'imigisha. Ntimutangazwe n'uko amasomo y'uyu munsi hagenda hagarukamo inyuguti nyinshi za sa. Isiraheli Yakobo mu isomo rya mbere n'umusaruro abasaruzi, imyaka yeze ni myinshi mu ivanjili. Ni ukugira ngo dusige ibidusandaza, dusange isoko isumba zose, duse nawe soko y'ubuzima. Akaba umunyarwanda wita umwana we uwase asana se, bishatse kuvuga ko iyo wasigaranye n'Imana usa n'Imana nyine, utahana isura y'Imana, usana so ni ugusana nyine. Ese njye nakora iki ngo nanjye nsigarane n'Imana kugira ngo se nayo? Kera ubukwe bukiba korona itarabyivangamo, hari imvugo yagiraga iti, ntawusezerera abakwe ku irembo. Mu bukwe abantu bazaga ari ikivunge ari benshi cyane,
bamwe barangiza gufungura dore ko benshi ari ubwo baza aricyo kibazanye gufungura bagahita banitahira ariko inshuti magara zisigana n'umukwe muri ya gahunda yo kwinegura no koza ibibindi aho niho ubukwe buryohera gusigarana n'umukwe nibwo mujya mwasangira n'umukwe utwe twose mugasabana natwe rero bakristu muri aya masomo tumere nk'abari mu bukwe biratangaje mu misa hari abahita bataha iyigabura rirangiye ndavuga misa cyangwa irindi sengesho rya rusange risojwe rya groupe prière communautaire ariko hari n'ab'impakuzi basigara abafoye nyine ku mana basigara bashegerera baganiriza imana prière personnelle ou individuelle dore ko Yesu ukarisiya ari igitambo ifunguro n'inshuti tubana usigarana n'umukwe usigarana n'inshuti Yesu ifuni bagara ubushuti na karenge kujya gusura Yesu kongera kwibwiriza ntawe biguhatye cyangwa bigutere mu rushinge ugasigara cyangwa ukibwiriza ukaza kugaruka gusura Yesu umukunzi wawe ntategeko ribuza imigirire ngiyo gusigarana n'Imana iyo wasigaranye n'Imana iragusama ikagusiga ikagusana ugasa neza Imana ikagusiga imigisha muvandimwe wowe ni hehe ujye ubonanira n'Imana mwikabare mu kibuga mu isoko ku kazi ni hehe koko mu isomo rya mbere twumvise Yakobo Israheli wari umaze kubona umugisha w'ababyeyi n'uw'Imana yakomeje guhura n'akaga gakomeye pe mukuru we Ezawu yakomeje kumubikira akantu byumvikane kumubikira umujinya kumuhigahiga ariko nyina akamvuga igira iti uburakari bw'imbwa bushira mu kuzunguza umurizo Yakobo rero yigiye amayeri mukuru we ategura amaturo asobanutse y'indobanure yo kumurura kumugusha neza uyu munsi rero turumva Yakobo akoranya abe n'ibyo byose bafata nzira agiye kureba mukuru we batubwiye ko ibintu byose yabyambukije n'abantu bose we asigara wenyine gusigara wenyine kuko nyine yari afite ikibazo gikomeye cy'ukuntu aza kugera kwa mukuru we gusigara wenyine kwa Yakobo byatumye ahura n'Imana Imana ikomeza kumusigaho umugisha twavuze haruguru ubundi hasigaye nawe rinogereza aho ngaho Yakobo ngo ahita Penuel bisobanura mu maso y'Imana kureba uruhanga rw'Imana amen ese wo mubyeyi ahuhura n'Imana ahitwa gute tuvugisha ukuri urahagira Imana igusanga he wowe nka Yakobo bakristo bavandimwe birababaje abasenga ni benshi cyane ariko abasenga by'ukuri ni bake nari byeza agiye guturarikira mu ivanjili uyu munsi mu ivanjili arahura n'umuntu wari umaze igihe shitani yaramwigaruriye ikamutera kuba ikiragi uyu munsi rero Yesu yamukijije uko ibitangaza bya Yesu biri kwiyongera Yesu ko ari kurushaho kugirira impuhwe imbaga y'Imana ni nako bamwe abafarizayi cyane cyane barushaho kugenda banangira kandi abo bose bari muri abamukurikiye bagenda bamusebya bamwe baramunyega abandi bakamupinga abandi bakamubeshyera ngo akorana na Sekibi abo bose rero bakurikiye Yesu bari muri kiriziya ya Yesu urimo nanjye ndimo twumve neza akagahinda Yesu afite kuba Imana ibona imbaga y'abantu ari benshi baje mu kiriziya baje gusenga ari abakristo bafite amafishi y'abatisimu banditse muri batizatorum kuri raporo Yesu afite nawe uriho nanjye ndiho turiho twese abakristo murundo ari benshi bari kumuryarya ariko ni bake bafite umutima mwiza ni bake bakira n'agahinda gakomeye kuri Yesu nibwo yagize ati imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya nimusabe rero nyine imyaka yoreza abakozi mu mirima ye amen ese imyaka yeze avuga ni ibishyimbo ni ibigori ni ibirayi ni soya ni ingano ni ubunyobwa oya imyaka ahubwo twaherekeza ku mbuto twera nyuma y'isengesho nyuma ya misa nyuma yo guhura na Yesu nyuma yo gusohoka mu kiriziya wa murima bityo Imana ikohereza abayikorera rya sengesho rya mutagatifu Anibal Marie de Francia washinze abarogasiyoniste ati ohereza Nyagasani muri kiziya yawe abakozi b'intungane benshi kandi beza amen akenshi iyi interuro abakozi ni bake mu murima w'Imana dukunze kuyiharira kandi tukayegeka kubiha Imana gusa bamwe tukaba twagarukiraho nyamara tukibagirwa ko umurima w'Imana ari kiriziya umutima wanjye urugo rwacu umuryango remezo paruwasi diyosezi y'isi dutuye aho twese abakristo tuyirimo ni ukweza katubona turi benshi cyane duhabwa amasakramentu kiriziya zakubise zuzuye ariko yatureba akabona ari bake baturimo pe abatamuryajya bakabimbarwa abavugisha ukuri abahuza imbere n'inyuma abahuza imvugo n'ingiro bakaba ari bake abatamuca inyuma n'imbarwa abamubeshya bacyamika neza inyuma nyamara imbere bicika bambaye nabi ngo wasanga aribo benshi rero bakomeza kumuhamya mu bikorwa by'urumuri ineza bakaba ari imbarwa uri nka Yesu nawe ndumva wagira agahinda
bikagutera gusabiriza ngo Imana itabare. Izo ngaruka z'umusaruro muke zikaba zaturuka mu guhushura twikiza ibigare, ikivunge, amagurupe tugendamo, tugenda bugare nyine. Icyo gihe nitube twakwibutsa gusigarana na Yezu akanya gato byibuze 5 minutes au moins ngo Yezu atubwire aho dusa nabi ngo twisane hato tudasandara. Umusore aherutse kwandikira umukobwa ati, niba hari abantu ku isi 1000 bagukunda ndimo, kandi niba hari abantu ku isi 100 bagukunda nanjye ndi muri abo, niba kandi hari n'icumi bagukunda ku isi nanjye ndi muri abo. Aramutse abaye ari n'umuntu ngukunda ku isi ni njyewe. Ibindi byakurikiyeho ntubimbaze, Imana ntibizi. Cyakora mbere y'ibyo umukobwa nawe yanze kuvira mwaho, nuko asubiza wa musore ati, niba ku isi yose ari njye ukunda gusa, nanjye abantu bose bari ku isi baramutse bagusize, ninjye twasigarana gusa. Aha namwe bagiye murumva ko rwabuze gica, ntawamenye iyo byagarukiye, Imana ntibizi. Bakristo bavandimwe, iyo umuntu akuryarye ngo ku isi ngo niwe akunda mu bari ku isi bose ngo uri uwa mbere, n'icyo gihe ibyo gusaba byose uhita uyu muntu utazuyaje, aba yakurangije kera, aba yarangije kuguca intege iyo utazi gushishoza nyine, uhita usandara ako kanya. Urareba natwe Bakristo twabwiraga Yezu nk'ayo magambo meza, nkagira nti Yezu mu bantu baba ku isi 1000 bagukunda ndimo, mu 100 ndimo, mu 10 ndimo, aba yari n'umwe n'ubundi yaba ari njye. Ibaze nanjye nibaze. Ariko wo Mukristo ntubimubwire gusa gukarimi gusa karyohereye gasize umunyu n'amavuta, nk'abari abasore n'abakobwa bacunganye gusa bacungiye ku nyungu z'umubiri bari kuryaryana, aho ngo bimwereke ibikorwa byiza muri kora ndebe ya yindi rutavuga numve, baho ndebe ikabibanziriza byose. Impamvu Yezu tutamubwira ibyo we yahita tuvumbura, kuko nyine akenshi ari ubwo tumuryarya. Rero tuvumuye twaseba, Yezu aje kutureba uyu mwanya kwaseba. Naho undi muntu we mugenzi wacu uramuryajya ntarabukwe, kubera ko hari ikintu umucunzeho nyine, ukaba umusize umusandaje akazisama amaze gusamara no guseba. Ese wowe ushinze urugo mu bantu bari ku isi bataracinyemo bashakanye, wakwihuhe mwanya? Hari n'igihe waba utabizi kuko ubikora kenshi. Ese mu bihaye Imana batuye isi bamwe bahemuka ku isezerano, wowe wafata uwuhe mwanya? Ese uri mu bakozi bake mu murima w'Imana, cyangwa nawe ntuzaho uherereye, cyangwa uri mu bisambo abononyi abangiza mu murima w'Imana? Ubutumire bwa Yezu bwose Imana kongera abakozi muri kiliziya buri wese arabuhawe, kandi ntukamere nk'uwo mugabo nyine bahereza ubutumire nuko agatwerera mugenzi we, ariko mu kumutahira akohereza umugore n'abana, we agasigara. Usigara hehe? Nawe Mukristo ujye umenya ko uri muri kiliziya wibihirikira ku bandi. Ubutumire niwo nanjye buhawe, abakozi ni bake mu murima w'Imana. Cyakora shakisha nawe uko bangana kose, ube uri muri abo, ube uri mu badahemukira bashakanye, ube uri mu badaca inyuma, ube mu bakomera ku isezerano hamwe n'Imana. Reka nsoreze ku buhamya bw'umuseminari wari wagiye kwiga muri Amerika, wigeze kubona padiri gutegura inyigisho bwari bucya asoma misa. Uwo mupadiri ngo yari yiteretse amacupa y'inzoga imbere ye, za nzoga zikomeye cyane, muri salo. Uko ari gutegura inyigisho yandika, uko ari gusoma kuri gatanu, birakomeza uko wasomaga gatanu, byumvikane ko byarangiye nyine ari kwandika umunani ku rupapuro rw'inyigisho. Wa museminari abibonye agira agahinda, kuko yumva abakozi ni bakeya, yibaza uburyo shaperi yaba uri gutonda umugese uruhumbu, padiri akaba yaje gutegura muri salo imbere y'icupa. Ariko umuseminari akomeza kugira amatsiko yo kuza kumva iyo nyigisho yateguriwe muri salo uburyo iza kuba imeze. Nuko bukeye koko wa mupadiri aza mu misa yakererewe, ahera kubahereza ahungeta yitwaje umupadiri ngo ntakererwa misa, kandi buryo ukererewe misa ubukerereje abijuru, ni cyaha gikomeye abijuru baba bagutegereje bo. Nuko mupadiri ahera kubahereza ahungeta, misa yarangiye wo cy'Imana yifashe ku itama kubera ibyo yababwiraga. Inyigisho yagiye kurangira imitwe bayubitse munsi y'amaguru, kuko yabatonganyaga bikomeye, si bo barose basezerera misa ihumuje. Nuko wa museminari mu buhamya bwe avuga ko icyamukomeje kandi kikamutera n'intego wo kugera ku bupadiri, mbese ntacike intege kubera urwo rugero rwa mukuru wamuhaye, yibwira ko nyuma y'iyo nyigisho nta mukristo uzongera kugaruka kuri paruwase gusenga. Nuko agiye kubona bukeye mu gitondo cya kare, abakristo benshi bagarutse ari benshi baje gusenga, bagarutse mu misa gusingiza Nyagasani, kandi padiri akiri wa wundi erezima noneho yikosoye nawe. Wa museminari mutera akanyamuneza, ahita abona ko abakristo atari padiri bari bakurikiye cyangwa ngo aribo bakorera, ahubwo ni Imana. Ni Imana baje basanga, Imana niyo nyiri imyaka. Umuntu nubwo yakubihiriza akaguhemukira akaguha urugero rubi, ntabwo ari ukurikiye. Dukurikiye Kristo twese, niwe rugero tugomba kureberaho. Rero mu Kristo muvandimwe, ntugasenge umuntu ahubwo Imana.
nugasigara n'abantu gusa muri byo bigare byo gusoma gatanu no kwandika umunani birumvikana ahubwo sigarana n'Imana igusiga imigisha nka Yakobo ese padiri we wihaye Imana we wasanga uherutse muri kiliziya muri chapelle ariko bakuzanye mu maboko ndavuga we biguhatiye bakuboshye kubera amategeko ya community ariko hari umuri muje guhakora uje gusoma misa uje gusenga babiguhatiye ariko utakwijyana yo pe nta n'iminota 5 wamara imbere ya Yesu ugeze kure ntusigare nuwa gutoye wandi wagutumye akagutaka akagutonesha ese nabantu wihaye ese ni icupa wihaye cyangwa ni Imana wihaye umukristo udasenga arasenyuka agasandara Yesu umunsi arashaka kugusana yamvugo y'umuyapani igira iti umenye umuntu ariko musangiye umufuka w'umunyu ngaho mubyeyi mwirira igihe mwazamara umufuka w'umunyu muri babiri byumvikane kumenya umuntu neza ariko mutindanye umenya Yesu neza ariko mutindanye ariko umusura mugasabana mugasangira cyaje mu isengesho ry'umwihariko kandi ukabikora muri munsi bikajya mu maraso yawe marasonere byarije mu maraso gusenga by'umwihariko mutagatifu Tereza wa Calcutta ati le temps que tu passes avec Jésus au Saint Sacrement est le meilleur temps et le meilleur temps que tu puisses passer sur terre utomboye mu Kristo muvandimwe nyishuti ya Yesu nyine ukabona kanya ko gushengerera adoration kuganira na Yesu akanya ka bucece gusigarana na Yesu akagusiga nawe umwanya wa marana na Yesu nico gihe gikomeye kandi cyangombwa kiruta ibindi byose wazamara ku isi amen musigarane n'Imana mwese Imana ibahe imigisha n'amahoro Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.